Ariko reka mbabwire, muramuka mutagiye kuvoma mwese. Mugande, Mugande. Mfite agapira kamwe k'idunda se cyangwa kamwe ka karera karimo na shamburiyeri. Chéri wanjye, uri kumubona muri iriya myenda, nta makuru ufite. Uriya ni bogayi. Uzi umukino w'interano na tantine, uretse mbanze nseke. Namubwira chéri, biriya byana ntabwo byaba kwemeza ko byo mu cyaro cyane. Iyo si ndimo arabwira buriya. Wowe nyine. Cyo muringa, reka maze bibabwire ku munsi gano ngawe na Muganda. Mbese gute, impamvu utabonye umuchéri? Teta, Teta, Mugande, Mugande, abana bari hehera? Ibyana nabyo, Mana y'isi n'ijuru, nabyo birananiye, birananiye. Uhora mbibwira buri gihe ngo binkorere amasuku, ariko biba byananiye kabisa. Kuryama ugashiduka bukeye, wumva n'amabyana afashe. Tujyane, tujyane. Njye ntaho njya rwose. Tugende, baba. Akuranjyana. Bana bawe, bana bawe. Njye nibereye mu kazi hano mu rugo, wabwiye n'umukobwa wawe mukajyana. Reka Njye nkubwire, Paro, ngo. Njye Ariko nawe. reka nkubwire. Iki? Umva. Njye rwose mbabara, ntaho njya. Umva, reka Ntongeye no kumva Mbabara, njye reka ntaho nkubwire. njya. Hereza uno mukobwa nawe. Ngo reka nkubwire, sibyo? Reka nguhe akazi koroshye. Fata agapira ujye kuvoma. Uyu se arakora iki? Ngiye kwasa, fata agapira ujye kuvoma. Sawa, fata nawe. Fata agapira ujye kuvoma. Fata, siga umuhaye nawe. Fata ibi ngibi nawe, ugenda ukora ibyo nawe ndimo nkora. Hanyuma ibindi? Ibindi se ni ibiki? Njye ngiye kuvoma, nawe asigara akora birangiye, sibyo? Birangiye. Usanga ngasanga amazi aha ngaha, reka nigendere. Arahagera. Ndabe nagiye. Yewe. Nagiye. None nanjye nsanga atakoropye maze Icyo urebe. mubwiye ko ngomba gusanga. Sawa, noneho nanjye none reka turebe, sawa. Niko mwabyana mwe, ayiwe data we, niko mwabyana mwe. Ibyana igihe nayirembiye amagara. Kano kugi kamaze gusaza, aho kugura kandi pe. Wanini, wanini, kimuringa, kimuringa, iyo data we, Mana y'isi n'ijuru we, mbese z'abana, wanini, wanini. Yego. Sharika, nkubwire, ndambiwe ibintu byo kuba single pe. Bwenge y'abahungu bo mu mujyi barandambiye. Umva, hano hari umuhungu nabonye, chéri wanjye. Umva, fata gutya, ahubwo si warancikara. Kitakara, wari ikigoryi, wari ikigoryi, Umva kandi, umva, umenye ko nakuruta nawe. None ntabwo tubonanye none mu kabande, none amasaha 10:00. None umva nkubaze rero. Kugira ngo tumwe kitakacara hasi. Tujyana kuvoma iki gihe. Reka, reka. Hano nibyo nyamubwira ngo umuhungu nawe akurusha ubwenge. Ubuzi. Siko bimeze, nkeneye mu masegonda atarenze 70 mu masaha 2 mbonye amazi ijerekani 30 vuba vuba kandi. Biriya byana nsigaye mbwira ntibinyumve, Mana y'isi n'ijuru we, kubyara imbwa z'abahungu zombi nta gakobwa mfitemo ntumwambereye ibirumbo mwabyana. Ariko reka mbabwire, muramuka mutagiye kuvoma mwese muraburara. Ejo nimuzarye n'ejo bundi ndahita mbana mbirukana. Ubundi ibintu bingana kuriya bimbera mu nzu kubera iki? Byagiye bigashaka abagore. Izi mbese z'abana ubu wasanga zirukanse nta n'uwamenya ibyazo. Tujya kuvoma uze tugende turagenda n'akantu dusana mu nzira mfite agapira kamwe k'idunda se cyangwa kamwe ka karera karimo na shamburiyeri. Papa twebwe yari atwishe ngo twihute tujye kuvoma ngo tebukane amazi ngo ashigishe ikigage, nese we nta kintu nakubwiye se ku buryo turi bubanguke twese? Umva ye, turagenda turanakina agapira kuri cya kibuga kiri ruguru y'umugezi. Banguka twihute rero tugasanga ingoma ati bakatwirira. Kuvoma namwe niwo mugiye. Twigendere hata uwanjye se ziyaje. Twigendere rata. Cyane ubwo ntabwo yanshika nawe ndi ikigoryi kabisa. Ariko ndabona ari kumwe n'abandi nanjye ndahita mfata mwombi. Ntambwira se nawe sinjya nkumenyera. Ni ukuri ese ni ibiki? Yego ko ba nubwo byo mu cyaro ni byiza. Sheri wanjye uri kumubona muri iriya myenda nta makuru ufite. Uriya ni bogari aramutse yambaye biriya bya buriya bujama bwirirwa buza butubeshya beshya gusa bwirirwa bwiruka mu bakobwa. Umva njyewe ntabwo mbishaka ariko ningira amahirwe bimwe gusa kanyemerera. Ndabona ushyushye wa mwana we. Urabivuga urabizi. Reka nkubwire sheri biriya byana ntabwo byaba kwemeza byose ko byo mu cyaro buri cyane cyiza abarenze ebana. We wisize hera. Umwana we ararenze abana bafite uburyo. Sha byihorere we byihorere. Ubuse ngiye kugeza iki gihe ndi singo ngezaho kujya kwiteretera ari uko ndi mwiza mane sha byihorere. Nuko sombwe ko abana ariko ibingu by'iki gihe ni impumyi mane nta nubwo bibona kabisa. Ntabwo ari njyewe. Iyo si njyewe marabwira buriya. Wowe nyine. Bose se. Ese njye akashaka kugira bindi byabo. Reka. Wajyayo ubundi. Ntabwo uzi ko mama yatubujije. Ndakureba. Mugabo turamureka mwihorera. Ndashaka tujyana no kuvoma wenda nagiye. Bavoma. Baraba mu bakire se baraba mu bakire. Ese kuki? Riburiya mbapuro mu kari kunasa. Navuga ati tugende. Ntabwo yagusifura uriya. Amaraso kuranjye. Ubwo se uyu yaba amusize he? Yikundiye gwe. Ye baba we, uzi umukino nterana na tantine. Uretse mbanze nseke. Uzi se? Ndabona asubira kugura iyi gaze. Kwangurira akagare. Namwe mwenga byaraciyemwo. Nterana umukino na tantine n'imigati. Noneho ni ukuvuga ngo njyewe anguriye akagare nzaza njyana ku ishuri. Ku ishuri? Ubu ugeze mu kangahe? Ubu ngubu ngiye kujya mu wa mbere. Segonderi? Barakuriye se? Namwe byaciyemo sha. Zubwo mwararikira. Jye mwarariye. Ni umuceri n'ifiriti. N'ifiriti? Ato ntabwo mwaturushije. Twariye n'inkoko. N'inkoko. Twe byaciyemo. Urumva nanjye ngo ejo bazangura akamoto ko gutemberaho gusa. Wowe ni utugare wowe. Njye ni akagare. Turabarusha. Baturusha batuzaniye na ice cream. Iki ni iki? Iyi ngiyi si nyine si umukandara. Umukandara bita ngo iki? Ayise. Utyo he. Warabimenye nawe sha. Urabona utangiye kumwiresha abakobwa b'ikigenda bazi. Bideze. Yes. Bimeze neza. Bagufite isoni. Ufite isoni. Wandeba. Ndashaka ko ndeba, sha ndeba. Mva nyine nkubwire ikintu nguhamagare, ino se naragusuje kunyitaba. Ino se bakwita? Cyumuringa. Cyumuringa. Wow. Ni izina ryiza. Urabizi se? Oya. Ntabyo uzi yo gufasha ijerekani gutya ze ntabwo. Ndimo ndajya no kuvoma. Basi shyira ijerekani hasi we kuyifata gutya nyine Oya. tuganire. Papa yambwiye ngo nihute nininde mu nzira waba ugiye kuninda. Ese papa ari kukureba ariko nawe gabanya ibyo ngibyo. Bazindukira turebane. Mbese ko wanguriye na ice cream. Ice cream. Yego Gusa nyine. ice cream ya 500. Yeah. Natwe batugura ibya hambaga. Yewe twebwe se ko na uncle wacu azaza kudusura muri weekend. Uncle iki? Nanjye nzajyana na tatine mu cyaro nikinira agapira. Ese ko ari tantine, njye se ko banguriye n'igare nta nubwo nywa n'akanyenga we. Ntukampe, nanjye ejo nzaba mfite akamoto. Nshaka ntanakugonga. Ave, ejo nzaba mfite akamoto. Akamoto se twebwe ko turi n'abakire. Natwe turi abakire. Tatine na Twe dufite na furate. Tatine na muteye itako ry'inkoko. None se None se iki? Wahise se nkagutwaza byibuze tukajyana kuvoma. Se wagiye ko mba ngiye mu kabande piriya. Ndi se muvoma he? Mu kabande piriya ni kure Wahise se cyane. tukajyana mu kabande hamera gute se? Mu misozi nyine twe n'amazi tugira mu rugo na robine tugira. Ah sha wana, nta n'ikintu nari ndi gukora zana nkwitwarize. Zana nkwitwarize tujye kuvoma. Ese nta nubwo uri bujyane? Ko bansezera nkunda afatamo kandi muri bariya. Buriya wenda ndabona aracyari umwana ntaramenya no kugakora. Se kuri kuza utabishaka. Njyewe usifesi cyane uri. Ni wowe uraho ndabona araza aracyari umwana ni wowe. Ah, Mwese kureba hirya. Mama arankubita. Ugiye kurira? Mama arankubita ngende. Mama ntabwo ya mama ntabwo ya ari kukureba. Adahari se? Arahari. Mwese hari ubwo mwazanye hano mu muhanda. Mwiza urambaza iki? Mwese ni kwa ntabwo no kumenya. Njyewe banyita muganda. Mwese ugiye kuva magana. Haraye. So mwese nuriya Kimuringa ndamurega kuri papa wiwe. Ndamurega. Nsifa. Ahubwo nende kuvuga ngo nateye tatine inkoko kandi kwa neza shabare batari. Nase ubwiye bibashyira ko. Byibutse mu gitondo kuri nari impaye. Kandi ubwo wanabimenye. Kanabiteye tatine. Yesu we. Nase ubwo mwabimeneye iki ko? Barasha nanjye nabyibutse mu gitondo kuri naraye maze. Kanabwiye tatine ngo ntituzongere. Nese kandi namwe rero musige mumeze nk'ibyo nazi. Ntabwo tuzongera. Nese mugabana murakuze bora muri kurega mu biti. Mizuri abura papa yamutumye kuvoma wanjye yagiye ngo uko asanuma kuvoma. Nese ubu kajyanye n'uriya mukobwa. Mwajye mugura amakara. Bagiye kumuha amazi se. Oya aramerekeza nyine ubwo kuvoma nanjye ariko naberekeza. Ushaka kumerekeza? Urantwaza? Ntabwo mbishakana. Ubwo se amazi yacu yashyizemo bya bintu by'ambakira. Nibikize ntabwo. Ntabwo mbabarira maze nge nagukunze. Tujye kuvoma ibyo byo gukunda bireke. Ntabwo mbishaka. Ariko nyine nawe nyine irekure. Aka gapira ni akanjye. Nereka ngutware. Ngaho tugenda. Nyine wumve ko nyine nisanzwe. Ndabivuga. Cyumuringa reka maze bibabwire kunsigano ngawe na mugande ndete njya kubareka. Ninabona cyane nanjye ntago mava njyewe mubizi. Ntago mava mwe mubizi ninamubona. Ndabareka rwose mwe mubizi. Ebo data wenda arara. Ebo we ntago biri buvemo. Ninamubona ntago mava rwose. Ebo data we ndibwiyahure ninamubona. Salam. Fresh. Makurusi. Ni meza. Ko warambara yangaye? Sha dore bandi twari tujyanye kuvoma bansize babonye abasheri nje namubuze rwose. Nese gute impamvu utabonye umusheri? Nese nyine ngubona. Kandi ndabura umuhungu mwiza. Dore namubuze. Nawe koko umuntu nawe nzi nizeye ko kuzi gutereta. Nese ngiye guca abakobwa bagucika. Sheri se dukina ngiye gutya pata yare. Pata yare. Niba ari sheri mukina ntawe ubona. Nese wewe washobora gukina pata yare. Umusheri uri seriye. Ibyo ngibyo ni by'abantu bo mu cyaro. Ubundi ko nzi ko nshaka kugira umunyamugi ukaba uri uwo mu cyaro. Nese uri umunyamugi. Niko. Twebwe se ko ubundi njyewe ngenda umusitari, njye nkubwiza n'ukuri. Mbese shafa, ntabwo sha ibyo tubyihora, ahubwo ndumva ndi kwicuza, ahubwo usuze shaka nigire kwiga nanjye igihe ejo Nanjye ejo bundi tuzahurira nagiye gupafoma. Mpame nsubira mu masomo sha ntacyo. Tuzahora ubutaha, ariko ntabwo nzaguha akanyenga. Nanjye nzaba mfite moto, nta kibazo tu. Nyaruka, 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 nanjye kanigire ku kagare kanjye nigendere. Aha, reka njyewe ndashaka seri tuzaba dukina pate yawe, niba utayikina ntabwo tujyana. Okay, ngo banza umereze turebe ko tuzabasha Akira. gukina. N'indobo se kuruta? Ah, indobo se Banza mugiye ushyire indobo kuvoma. hasi. Reka kuyishyira hasi. Okay, Nakureka. ngo tera dukine basi. Akira. Nakwemeye. Tugende rero, dore ngukuye mu soni. Ubu ni wowe sheri wanjye. Sheri se nshaka, banza unyeke nimba ufite nyashi, banza unyeke. Oya, Ah, ntabwo reka nyashi ntabwo ari data. Ziriho. Uzana tugiye kuvoma se. Netwe iriya mu kabande ntabwo uri bupfe, ndabizi. Akora turazamuka umetse ntwari indobo mu Ntabwo kuboko. tugura kubona ndi bugutore, urandutsa n'ibiro uranabindutsa, reka. Ah.